Yesu ashimwe bene data, ndabasuje mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro ikomeze ibane namwe aho muherereye hose mu mpande enye z'isi. Imana ikomeze ibiteho kandi bagirire neza. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye neza n'urukundo dukunda. Dushimye ko abanye natwe ukaturinda, tukatugeza amasaha duhumeka umwuka w'abazima. Mana bererwa icyubahiro. Duciye bugufi washyirwa hejuru, twese tuboneze rwose. Dukure mu gahe wose watugaragayeho, mu byo twavuze, mu byo twatekereje. Mwami tubabarire, twejeshe amaraso y'umwana wa Yesu Kristo. Ukimara kutubabarira uzabane natwe muri uyu mwanya wo kumva ijambo ryawe. Twemerere tubere impamba muri uru rugendo, kandi rihindure imitima yacu. Icyo twanze ni ukora kwa Satani n'ingabo ze. Duhagaritse imyuka mibi mu izina rya Yesu Kristo. Tumuhe Mwuka Wera kugira ngo aganze ategeke mu ruhande rwacu, none n'iteka ryose. Amen. Tuyakomeze dusoma ijambo ry'Imana dusanga mu Migani ibice 23 umurongo wa 15 kugeza ku murongo wa 19. Reka nsome mu izina rya Yesu. Mwana wanjye, umutima wawe nugira ubwenge, uwanjye nawo uzanezerwa. Ni ukuri umutima wanjye uzanezerwa nuvuga ibitunganye. Ntugakundire umutima wawe kwifuza iby'abanyabyaha, ahubwo uhore wubaha Uwiteka burinde bwira, kuko hariho ingororano kandi ibyiringiro byawe ntibizakurwaho. Tega amatwi mwana wanjye, ugire ubwenge kandi uyobore umutima wawe mu nzira nziza. Iryo ni ijambo ry'Imana. Bene data, ijambo ry'Imana riratubwiye ngo mwana wanjye, umutima wawe nugira ubwenge, uwanjye nawo uzanezerwa. Bene data, ni ijambo Imana itubwiye. Imitima yacu nigira ubwenge, imitima yacu nikora ibyo gukiranuka, imitima yacu nikora ibyo Imana ishaka, Imana nayo izanezerwa. Iyo umuntu akoze ibyiza, iyo umuntu ari kugendera mu nzira nziza, iyo umuntu afite ingeso nziza, iyo umuntu ari kwirinda, iyo umuntu ari gukiranuka, Imana aho iri mu ijuru nayo iranezerwa. Imitima yacu rero nigira ubwenge, kuko ubwenge ni ikintu gikomeye. Salomo we yarasabye, asaba ubwenge, kuko ubwenge buruta byose, kandi ubwenge nyakuri ni ukubaha Uwiteka. Kuko ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge, ngo kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Bene data, ubwenge nyakuri ni ukubaha Uwiteka. Iyo umuntu yubashye Uwiteka agakora ibyo gukiranuka, agakora ibyo Data ashaka, Imana nayo iri mu ijuru iranezerwa. Nimureke rero twese tubiharanire, twubahe Uwiteka kandi tuve mu byaha, kuko kuva mu byaha niko kujijuka nyakuri, nicyo Imana idushakaho. Umutima wacu rero nugira ubwenge, Imana nayo izajya inezerwa. Nidukomeza tugakora ibyo gukiranuka, tukirinda kwiyandurisha iby'isi, Imana izakomeza itunezererwe, izaduhe ibyo abayikunda, ibyo iha abayikunda, kandi ikiruta izaduhe n'ubugingo buhoraho. Imana itugirire neza. Ni ukuri umutima wanjye uzanezerwa. Imana irongera avuze ngo ni ukuri, irarahiye ngo umutima wanjye uzanezerwa nuvuga ibitunganye. Mwene data, Imana iri kutubwira ngo nituvuga ibitunganye, nuvuga ibitunganye nanjye nkavuga ibitunganye, umutima w'Imana uzanezerwa. Imana ishaka ko tuvuga ibitunganye. Umuntu uri mu Mana ntabwo avuga ibyo abonye, ntabwo avuga amagambo y'amanjwe, ntabwo avuga amagambo y'ubupfapfa, ntabwo avuga ibidafite umumaro, ahubwo Imana iba ishaka ko umuntu wayo asohora amagambo y'ubwenge, amagambo ahumuriza abandi, amagambo agira abandi inama. Nicyo Imana idushakaho, ntabwo ishaka ko tuvuga ibidafite umumaro. Nituvuga rero ibitunganye, tukavuga ibyo Imana ishaka, ni ukuri ngo Imana iranezerwa. Mwene data, ndagira ngo nkwinginge ngo jya ucunga amagambo uvuga, nanjye ncunga ayo mvuga, urebe kuri kuvuga ibitunganye, kuko nuvuga ibidatunganye Imana izababara. Ariko nuvuga ibitunganye nanjye nkavuga ibitunganye,
Imana izanezerwa aho iri mu ijuru. Niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Irarahira avuga ngo ni ukuri umutima wanjye uzanezerwa nuvuga ibitunganye. Mwene data ndakwinginga, vuga ibitunganye nanjye mvuga ibitunganye. Ntuzongere kuvuga amagambo y'ubupfapfa, ntuzongere kuvuga amagambo y'amanjwe, ntuzongere kuvuga amagambo adafite umumaro, ahubwo vuga ibitunganye. Usohora amagambo meza mu kanwa, ahumuriza abandi, ahumuriza abababaye, agira abandi inama, amagambo ahumuriza abihebye. Ayo ngayo ni Imana idushakaho. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo utangire uvuge ibitunganye, kandi burya aho kugira ngo uvuge ibidatunganye, ikiza nuko waceceka, kuko amagambo mabi arica. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo niwumva ugiye no kuvuga ibidatunganye, ahubwo ujye uceceka. Imana itugirire neza, kandi Imana ikomeze iduhe imbaraga kugira ngo tubashe gukora no kuvuga ibitunganye, kugira ngo tuyinezeze, kuko inezezwa no kutubona turi gukora ibitunganye. Imana itugirire neza, ngo ntugakundire umutima wawe kwifuza iby'abanyabyaha, ahubwo uhore wubaha Uwiteka burinde bwira. Imana itugirire neza. Mwene data, ntugakundire umutima wawe kwifuza iby'abanyabyaha. Wikwifuza iby'abanyabyaha, wikwifuza ibidafite umumaro. Ibyo ngibyo nta mumaro bifite, ahubwo ifuza ibyo mu ijuru, kuko mu byaha nta cyiza kibamo. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo ntiwifuze, ufashe umutima wawe uwerekeze ku Mana, urebe ku Mana, kugira ngo utifuza iby'abanyabyaha, kuko nta mumaro wabyo. Ibyo ngibyo ni ibishira mu gihe gito. Ndakwinginga kugira ngo ubure amaso urebe Imana, kuko niho hava iby'ubugingo, naho ibi ngibi by'abanyabyaha nta mumaro bifite. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo nturebe ibyo abanyabyaha bakora cyangwa ibyo bagenderamo ngo ubyifuze, kuko nta mumaro wabyo, ahubwo uhore wubaha Uwiteka burinde bwira. Mwene data, ubaha Uwiteka, nanjye nubaha Uwiteka burinde bwira. Buri munsi buri gihe duhore twubaha Uwiteka, kandi ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge bene data. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo uhore wubaha Uwiteka, umwubahishe. Kandi bene data, ndagira ngo mbabwire ngo mwubahe Uwiteka ahagaragara n'ahatagaragara, kuko muri iyi minsi dufite ikibazo. Abantu bari kubaha Uwiteka ahagaragara, bagera hihishe aho bari bonyine, ahiherereye, bagakora ibyangwa n'amaso y'Imana. Ariko ndagira nkubwire ngo Imana irebera hose icyarimwe, Imana ibera hose icyarimwe, kamera yayo ibikuriho. Nubikora umenye ko Imana ikureba, kandi ndakubwiza ukuri, nutihana Imana izaguhana, kuko Imana ishaka ko tuyubaha ahagaragara n'ahatagaragara. Yosefu yegeze yubaha Imana, abwira muka Potifari, aramubwira ngo ntago bishoboka. Yashaka kumugwisha mu cyaha, ariko aravuga ngo ntago bishoboka, ngo ko nacumura ku Uwiteka Imana yanjye. Mwene data, ndagira nkubwire ngo nawe uhagarare ku Mana wamenye, uyikomeze, uyifate, uyikomeze, ntihagire igituma uyicumuraho. Yubaha ahagaragara n'ahatagaragara, uyubahishe mu banyamahanga, uyubahishe mu batayizi, uyubahishe ahantu hose, ahubwo uyimenyekanishe. Nutambuka bavuge ngo uyu muntu ari mu Imana, nutambuka bavuge ati uyu muntu ari mu Mana neza, nutambuka bavuge ngo uyu muntu ni umukristo, kubera ko wayubahishije ahantu hose. Imana itugirire neza. Imana ishaka rero ko tuyubaha, aho kugira ngo twifuze iby'abanyabyaha, ahubwo dukomeze tuyubahe ahantu hose. Ni ukureka mbabwire, kandi nitutagwisari tuzasarura. Imana itugirire neza, tuyubahe burinde bwira, buri munsi, ku manywa na nijoro, turyamye dukomeze twubaha Imana, tugenda dukomeze twubaha Imana, kuko nikidushakaho. Imana itugirire neza, ngo kuko hariho ingororano koko, kandi ibyiringiro byawe ntibizakurwaho. Mwene data, ijambo ry'Imana rikomeje ritubwira, niko Imana iri kutubwira ngo hariho ingororano koko,
ngo kuko hariho ingororano. Dukomeze twubahe Imana, burinde bwira kuko hariho ingororano. Ijambo ry'Imana nasomye ryarambwiye ngo dore ndaza vanzanye ingororano kugira ngo ngororere buri muntu wese ibihwanye n'ibyo yakoze. Bene data ndagira ngo mbabwire ngo nimureke dukomeze twubahe Imana kuko hari ingororano. Uzaba warakoze ibibi azabona ibibi byinshi, uzaba warakoze ibyiza azabona ibyiza byinshi. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo mukomeze mukore ibyiza, mukomeze mwubahe Imana, nanjye nkomeze nubahe Imana kugira ngo tuzabone ingororano nziza. Kandi ngo ibyiringiro byawe ntibizakurwaho, ibyiringiro byacu ntabwo bizakurwaho nidukomeza tukubaha Imana. Imana itugirire neza. Mwene data unkurikiranye, ndakwinginga kugira ngo ukomeze wubahe Imana. Aho ukorera, mu bo mukorana, mu bo mugendana, komeza wubahe Imana. Ntiwubahe Imana hari abantu ngo nugera aho uri wenyine cyangwa mu mwijima ngo ukore ibyangwa n'amaso y'Imana, kuko Imana ibera hose icyarimwe. Imana itugirire neza. Ngo tega amatwi mwana wanjye ugire ubwenge. Imana ikomeje itubwira ngo tugire ubwenge. Reka mbabwire bene data, kuba muri iyi si biragoye, nimureke tugire ubwenge, twirinde kuko Satani ahora azerera ashaka yacoshomera. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo mugire ubwenge nanjye ngire ubwenge. Nimube maso, ba maso nanjye mbe maso, kuko nurangara gato Satani ahora azerera kugira ngo arebe ko ari we yabona ngo acoshomera. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo urwanye Satani. Rwanya Satani azaguhunga, kandi wegera Imana nayo izakwegera. Niwegera Imana izagufata ukuboko, niwegera Imana izabana nawe. Imana itugirire neza bene data. Ngo tega amatwi mwana wanjye ugire ubwenge. Imana ishaka ko tugira ubwenge, kandi ubwenge nyakuri ni ukubaha Uwiteka, kuko nitwubaha Uwiteka ni ukuri n'ibindi byose bizagenda neza, kandi bizatuma nidukomeza kubaha Imana tukayubahisha, bizatuma tudasubira mu ngeso mbi, bizatuma tudakora ibyangwa n'amaso y'Imana, ahubwo tuzakora dukora ibyo gukiranuka. Kandi Imana ibane natwe, idushyigikire. Imana itugirire neza. Ngo kandi uyobore umutima wawe mu nzira nziza. Imana itugirire neza bene data. Imana iri kutubwira ngo tuyobore imitima yacu mu nzira nziza. Oh haleluya. Mwene data, yobora umutima wawe mu nzira nziza. Yobora umutima wawe mu nzira yo gukora ibyo gukiranuka. Yobora umutima wawe gukora iby'ingeso nziza. Yobora umutima wawe mu kwirinda. Yobora umutima wawe kugira urukundo. Ibyo ni byo Imana idushakaho. Nanjye nyobora umutima wanjye gukora ibyiza, ku byo gukiranuka, kutiyandurisha iby'iyi si, nicyo Imana idushakaho. Mwene data, ndagira nkubwire ngo nasomye ijambo ry'Imana rirambwira ngo rinda umutima wawe, ngo kuko iby'ubugingo ariho biva. Rinda umutima wawe kurenza ibindi bintu byose, kurusha ibindi bintu byose, kuko iby'ubugingo ariho biva. Mwene data, ndagira nkubwire ngo urinde umutima wawe, nanjye ndinde umutima wanjye, kugira ngo Imana izaduhe ingororano nziza. Kandi ndagira nkubwire ngo wibuke kuri urusengero rw'Imana, nanjye ndi urusengero rw'Imana, ngo kandi utsemba urusengero rw'Imana ngo Imana nayo izamutsembaho. Mwene data, ndagira nkubwire ngo urinde uwo mutima wawe, kuko uri urusengero rw'Imana, nanjye nkaba urusengero rw'Imana. Kandi Imana izakubaza niba urusengero rwawe wararukoresheje neza, nanjye izambaza niba nararukoresheje neza. Ariko ndagira ngo nkwinginge kugira ngo urinde umutima wawe uwuyobore mu nzira nziza. Nicyo Imana idushakaho. Uyobore gukora ibyo gukiranuka, uwuyobore kwirinda ikibi n'igisa nacyo, uwuyobore kugira urukundo, uwuyobore kutarobanura ku butoni, uwuyobore kubana n'abandi neza. Nicyo Imana idushakaho. Imana ntabwo ishaka umutima wacu dushyiramo ingeso mbi, dushyiramo ubugome, dushyiramo ibidahesha Imana icyubahiro, kuko imitima yacu ni insengero z'Imana. Uru rusengero rw'Imana, nanjye ndi urusengero rw'Imana. Niyo mpamvu Imana ishaka ko umutima wawe uyobora mu nzira nziza, nanjye wanjye nkawuyobora mu nzira nziza, kuko nicyo Imana idushakaho. Imana itugirire neza. Imana ikomeze ibamere umugisha. Ariko mwene data, ndagira nkubwire ngo gira ubwenge, uvuge ibitunganye, kuko binezeza Imana aho iri mu ijuru, kandi nicyo Imana idushakaho. Kandi mwene data unkurikiranye, ntukundire umutima wawe kwifuza iby'abanyabyaha, kuko nta mumaro bigira. Ahubwo uhore wubaha Uwiteka ahatagaragara n'ahagaragara.
kuko hari ingororano umuntu azahabwa. Uzaba warakoze ibibi azagororerwa ibibi, uzaba warakoze ibyiza azagororerwa ibyiza. kandi ndagira ngo mbabwire ngo ni ukuri igihe kiri hafi, igihe kiri bugufi, ni ukuri umunsi w'Imana uri bugufi. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo buri wese abe maso, kandi ijambo ry'Imana rikomeje ritubwira ngo tega amatwi mwana wanjye ugira ubwenge. Imana iri kutuburira, uwo ukunda uramuburira, uwo ukunda uramucyaha. Imana iri kutuburira. Ndagira ngo mbabwire ngo ni mube maso bene data, ni mube maso mu gutwarwa n'iterambere, mu gutwarwa n'iby'iki gihe. Ni mube maso nanjye mbe maso, murinde umutima, urinde umutima wawe nanjye ndinde umutima wanjye, kugira ngo Imana izaduha iherezo ryiza. Imana ikomeze ibampere umugisha. Sinabura kubwira n'umuntu uri kunkurikirana utari wakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, ndagira nkubwire ngo ni ukuri ibyiza byose biva mu Mana, ibyiza byose niho bituruka. Ubukire, icyubahiro n'ubutunzi buhoraho biva mu Mana. Ndagira nkubwire ngo ibiva mu Mana biruta ibingibi tubona bifatika. Ndagira nkubwire ngo utari wakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, mwakire, akubera umujyanama, akubera inshuti, agufate ukuboko, kuko harimo byose. Harimo amahoro atemba nk'uruzi. Yesu atanga amahoro atemba nk'uruzi, abatari muri Yesu ntibayazi. Yesu atanga ibyishimo utahabwa n'amafaranga, utahabwa n'imiryango, utahabwa n'inshuti, utahabwa n'ubutunzi. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo mwakire. Yesu atanga kugubwa neza utakura ahandi hantu, kandi ikiruta byose tumuboneramo ubugingo. Niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe uzajya kwa Data atamujyanye. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo mwakire. Ntabwo uzicuza kumukurikira, kuko gukurikira Yesu ni uguhitamo neza, kandi ni ukuri uzabibona. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo mwakire, akubera umuyobozi wawe. Reka dushime Imana kubwira ijambo. Data, mu izina rya Yesu turagushimye, turaguhimbaje. Tugushimiye kubw'ijambo ryawe ryiza ririmo ubwenge bwinshi. Ijambo ryawe rituburira, ritubwira ngo mwana wanjye, umutima wawe nugira ubwenge, wanjye nawe uzanezerwa. Ngo nukuri umutima wanjye uzanezerwa nuvuga ibitunganye. Data wa twese uri mu ijuru, duhe kuvuga ibitunganye, duhe gukora ibitunganye, duhe kugendera mu nzira zawe. Abankurikiranye nabo bahe gukora ibyo ushaka, ubahe kugira ubwenge, kandi ubahe kuvuga ibitunganye. Ubarinde kwifuza iby'abanyabyaha, ahubwo ubahe kukubaha iteka ryose. Bana nabo, ubabere umuyobozi, uhiga ibibahiga, urwanya ibibarwanya, kandi ukomeze ubiyereke, ukomeze ubaganirize. Mana igira neza rero, navuga byinshi, ariko dusengeye n'abarwayi bakize. Dusengeye umurimo wawe, komeza usuku ubyutse, ugabanya abarimbuka, wongera abakizwa, batarakumenya baye kukumenya, badahinduka ubahindure. Urakoze mwami, urakoze ko wabanye natwe muri uyu mwanya, urakoze gutaturetse. ngo komeza uduhe kurinda imitima yacu, kandi uduhe kuyobora imitima yacu mu nzira nziza yo gukora ibyo gukiranuka. Urakoze kumvishe gusenga, icyubahiro n'icyabona iteka ryose. Amen. Mwakoze cyane. Imana y'amahoro ikomeze ibampere umugisha, kandi ikomeze ibiteho, bagirire neza. Ikiruta byose ikomeze ibarindire ubugingo, ko ari bwo buruta byose. Naho ubutaha. Bye.